Numva. Hey! Uriya mukobwa ni wowe umwoshya? Umwoshya. Umwana wawe nta n'ikintu, nawe ujya mvugana nawe. Igihe tumaranye nibwo yibutse kumbaza se? Inde? Bigaragare ko mwibwa Inde utazi se? mu makimbirane. Inde utazi se? Uriya ari kumbaza se kuva yavuka yamubona. Mubwire ko ari njyewe. Ari wowe se? Yesu, njye nawe Ko nagutikura. Naryamana nawe? Njye ntabwo nagutikura. Ndagutikura inka ryabega usi uko nanjye. Cyose nyine vuga. Uri kumbwira gutikura, ushaka no gutikura mushiki wawe? Eh? Ushaka no gutikura mushiki wawe? None si umupaka utandukanyaga inzungu yanjye nicyo kimoteri ni Ngaho ujya asubizanya gute? God have Ikimoteri mercy kiri he? Nicyo wikoreye. Ku mutwe se hari upon ikimoteri? us. Hari ikimoteri uri kubona? Rero reka nawe uri kubyumva. Ugira ukumbwira byananyobeye, ng'ikimoteri ng'iki. Ikimoteri ni uko hakwitako, ariko amazi y'itaka aratandukanye. Hari amaha y'ukuboko. N'ay'itaka. Ese ubundi ukamubaza uzanywe n'iki? Uzanywe n'iki? Uzanywe n'iki? Musubize ugende. Nzanywe n'iki? Ikintu cyo kukubaza hano, ngiye kukubaza ngo ubyuka ukora iki buri gitondo? Nzaza mutunganya ikibwana cy'inyoni. Ubwo ngiye gusubiza. Subiza. Nkora iki? Ukora iki? Sumbaza icyo nkoraga. Ukora iki nyine? Nusanga mfite nk'ubuzima butatu, sura butuje. Vuga ngaho mvura numve ubwo buzi ufite. Ndarya. Kurya se ni umushinga? Utamushinga se si impano dufite twese? Ah, tuzanye ziba nkubarire. Vuga. Turarya, ndarya, ndasura, yonyine si ihagije, indi ushaka ni iyi. Ngo ndarya, ndasura, gusura se hano nakubwiye ngo ujye uza wigunsurira wirye. Okay, hanyuma wowe ukora iki? Nkora iki? Ndagutunze. Urantunze? Ndagutunze. Okay, urantunze sibyo? Mhm. Ubwo nanjye ndatunzwe. Rero mva nkubwire, byahindutse, byahindura imirishyo. Kumva? Mhm. Shaka ngo ushake icyo ukora, kumva? Shaka icyo, reka Nanze nkubwire. atunga umwana wanjye, nawe umutunge, ntacyo umariye. Nawe nari mbizi. Okay. Bimenye rero. Icyo nkora nzajya, ariko ubundi kamubaza, watangiye gukora ungana ute? Ufite iki? Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mo jẹ Wamukuye he? Abandi se bamukura he? Okay. Kabiri. Cya kabiri. Iyi nzu urimo urayishyura cyangwa? Ufite umwana? Ufite umugabo? Umugabo wawe yagiye gupagasa. Okay, ufite umugore? Nta mugabo ufite. Wavuze ko iriya nyana y'imbwa iri muri gereza. Igihe nyana? Ah, iriya y'umugabo wawe. Se ko mbona ubyuka wicaye ahangaha, bukira uri hano, ayo makuru yawe uyakurahe? Wowe ubwiwe n'iki ko nyazi? Mbega niwe watabuye uriya Ibyo mwana? bibazo umunwa wari uri kubivuga, ariko ntabwo ari njye. Wabitabuje uriya mwana, niwe wamubwiye kugira ngo aze nshinge Wowe hejuru. ubwira. Ushaka icyo ukora mvire hano, urikumva? Ndarambiwe, ndarambiwe. Yigende. Mbega niwe ucuruka uyu mwana. Urambiwe gusambana buri munsi. Anigendere, ariko umenye neza. Kagenda uboshwe, kagenda ibikuriro, ukagihona n'amaguru. Ibyo uvugishwa byose, niyo murara gatatu Genda. urasanga nyoko. Kajya ikuzimu. Nta mwana noneho kadakoma, habaye ikira. Ange, ukora iki? Ntabwo watetse se? Isafuriya se uyijyanye hehe? Ujyanye he isafuriya? Gukoma se wampaye ibyo kurya? Mbese mu nzu nta n'agafu k'igikoma karimo? Nk'ubwo icyo uzi ni ukwirirwa usambana. Sigaho muko, iki ndakubwiye ibyo bintu? Ninde yabizi? Ariko mana, uriya mwana azankoraho. Amena isabune muko, amena isafuriya, urikumva? Shaka ibyo kurya, mpereza ibyo kurya. None se icara, shaka ibyo kurya. Mpereza ibyo kurya, inzara irangiye. Fata ukuboko kumwe kurya, kurye ndeko use njye nahaze, nahaze. Ahaza hari uko wirirwa usambana bakugurira ibintu. Iki muko, nibwo ngira ute? Usambana. Ese abana b'iki mana, wampaye se umugabo? Aha. Eh, wampaye umugabo? Amakuru yagarutse. yarangezeho. Nibyo kubwiye. No. Koma nuriya muhungu, uvugisha ukuri anje, vugisha ukuri, ndakugurira irindazi. Uriya muhungu Ntabwo ukubwira. rurenda. Ceceka, urikumva? Iswa zawe singo kandi ibyo byo gusambana baranakuhenda. Barambeshya se ryari? Icyo yamubwiye. Rero mwana wanjye. Rero ba. Mugiye muyiberamo. Ya mugomba kunyishyura. Ariko ibintu byanyu. Aya imyaka 2 utanyishyura iyi nzu yanjye uyiberamo ubuntu, ureba amezi yose. Ndabibona pe. Ndabibona ariko haracyari igihe. Amafaranga araza kuboneka rega. Ntabwo ko n'iminsi yabaye mibi. None se nyine umwana arimo arambaza ibiri. Safari yajugunye hasi. Nanga amafaranga. Akihangana. Wemeye tukagira nyine umwana yarya. Ufite angahe? Ufite angahe? Amafaranga se agenda tuba mu nzu yanjye y'ubuntu kuba bayo. Gusa nitugira ngo inzu umwana wanjye araba ariye. Cyangwa kubyumva wakwitegera tukabipanga kidahari. Ntiyagenda. Ubwo yabonye hari umugabo wari wamubwiye ngo niba asanzwe wabonye umugabo ari hano. Ntiyagenda. Wa mwana ndagura akabombo ugende. Kabombo iki? Ndagura akabombo ugende ubundi. Ariko mwaba indaya. Nyumvirira ishyano Nshuti nitungiye we! hano. Uri kumva kwakura inshuti noneho asanze aho uramuzi cyangwa mvaraje ubwo se turacyakoze aho turaza kugira ahandi. Salama Ange. Ange sinakubwiye. Nanjye Ange sinakubwiye. Gakeye ukuntu yiga aza ambwira ngo ibiki Iki gihungu se ni icyaha. Nimuganire ibyanyu. Wagikuye. Iki mwagiye gikuye. Utamukubita ahubwo akava ku bindi bibazo. Uyu muhungu ni musaza wanjye. None ni gute mwodesha abantu babiri hakazamo icya gatatu cyaje mu giti? Kasi ikibazo si amafaranga. Ariko se reka nkubaze. Amafaranga se ndayabona, amafaranga ndayabona. Uyo ndayabona nyakura y'amafaranga. Ntabwo ubizi ko twaganiye. Turaganira gute se ngo nzabikora gute n'iki kiri hano kibuga cy'icyana Nta handi hantu se nyine twagira bikagenda. Tuzagira se tugira hehe kandi hano ariho hari iwanjye nyine umbera mu nzu. Abapange natwe twararushye. Uyu mwana yaneye iteka ikantunekera ifiriti mu mibyizi. Nagahita mu bigeso beke ko waba ufite icyana gifite umwaka umeze gutya kikazagira. Cyakora uyu niwe uzanyiza. Ukigira umunwa gusa. Ndaza kumujyana kwa Uzakiruka nicyo gitera umwaka. Ubu ntabwo tuba tugize. Ntibyoroshye wa muntu. Hano amafaranga agenda igenda gira vuba. Agaki se ko gashoneka nk'aho ari gatoya. Hariya hepfo hari insina ifite ibyana nka bine. Hari insina ifite ibyana nka bine. None ushaka kuvuga ngo iki? Kiba kiza mu bintu byacu. Nangize ngo ni polo. Ariko mana Kiba kiza mu bintu byacu kiba kiri mu. Sukazi urakazi kigiye ugira rero niba kabuze mana amafaranga yanjye nigenderere, niba kabuze shyira amafaranga yanjye. Genda mukaya saa 11 amafaranga ndahita nyazana. Kugira abapanga ibingegera we. Shyira hano. Iyi nzu ukuntu yamvunye kuyubaka. Ndabizi iravuna nanjye narayibuze n'igikoni nayo kibuze. Ariko bivuze ko umwana ndaza kuyazana. Shyira n'amafaranga yanjye rero. Ndaza kuyazana ariko genda ujye ubona. Bose watubwira kuri icyo gitabo se. Tukareba amezi. Ibi bigoryi kuki binamenyera. Ngewe mfite amafaranga. Nshaka kureba amezi afite. Ese muherezo wamenya ari. Sima nubundi kuri indaya wakimuhaye umuntu akibera mu nzu. Wiki. Se nibyo barabimubwiye. Ibyo ndo Anje yabumbisha ariko. Anje wabyumvise ibyo bintu? Abyumvishije byose. Insina kandi nta gitoki tujyaga. Rose ibi byana iki cyana kirimo kiravugisha ukuri. Iki cyana kirimo kiravugisha ukuri. Tugende nyine tugire mbonge nabakubira kabiri mukamaramo amezi 4. Anje mbuze. Ariko ubwo se yenda. Ubwo ni iki Anje? Ubwo nitubikora ubundi bana banjye baba bari. Ibiki nyine nkagira nyine no sinzi ari ukurara hanze no kuborara wahita. Ari ukurara hanze no kuborara wahita. Arara hanze ariko nariye. Arara hanze nariye. Ibyo birasa bivaho, iyo mibare ntabwo ibaho. Wara hanze wariye. Twara no mu giteko n'igiti. Ureke mbakirano. Cyo cyo gishaka ne kumirika. Anje. Reka nkwereke. Tubihorere urumva. None nibamara kujya mu nzu tubahururize bahita babafata. Yego. Kiriya kigabo bahita bagica umuti wi wizo ni hajya ni insina. Mugende twabyemeye. Ubwo rero tugiye kubikora ariko akora handi rodi narihaye nagato. Tubareke tubakingiranye urumva bajya kubikora dukomanga. Noneho tubahururize. Aho gusa haguruka. Waba wahagurutse ukajya kubwira. Yemwe yemwe. Yemwe yemwe. Mwakinguye. Kingura. Mwakinguye ubundi muri mubi. Mukingure. Mujye muri Mwebwe ndaza hano ariko muziki iyi nzu ari iya.